nitwa Ntakiruta Imana Egide alias Kavukire, navukiye hano Nyamirambo muri Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda. Urubyiruko rutagize amahirwe yo kwiga rubayeho mu buzima butoroshye, mu buryo baba barwana no kuramuka gusa. Egide Ntakiruta Imana bakunze kwita Kavukire ni umusore w'imyaka 24 ubarizwa muri iki cyiciro cy'urubyiruko rutize. Ni ukuvuga ngo njyewe mbyuka saa 12 nkamanuka njya ku kazi. Ni akazi ko kwihangira imirimo ko gushaka icyo kurya. Njye nkita akazi nyine kuko niko kantunze. Ngenda ntega imodokari njya kuri statistike ngiye guhamagara abagenzi. Imodoka yose ije ndayihamagarira abagenzi bakajyamo. Ndakomeza ngakora byageza saa yine nkorenga icy'atanu cyangwa bibiri. Hari ahantu bita Monjamena hepfo gato munsi ya stati. Ni ho hantu tujya gufata ifunguro rya saa yine n'igice. Ifunguro turifata saa yine n'igice tukarya, twarangiza hari ahantu iyo turangije kurya twicara ku gasima tukabanza tukaganira, ufata icyo kunywa ukagifata, buri muntu uko yishoboye ubuzima bwe. Ariko nanone ntitwibagirwe ko saa tanu n'igice tugomba kujya gushyiramo abanyeshuri batashye bavuye ku ishuri. Turakomeza tugakora tukageza saa 11 igihe abagenzi bahagarariye baba bagiye ku murongo. Iyo umurongo uje twebwe turahagarara. Ibintu nabitangiye ejobundi mfunguwe mu mwaka w'2011 mu kwezi kwa kabiri. Ingorane zirahari kuko ntabwo batwifuza, nyine urumva ko ari akazi ubundi ntabwo kemewe. Kuko nk'ubungubu muri iyi minsi bari kudukoramo nyine Leta batubuza ibintu nka biriya byo gukora kari akazi ko guhamagara abagenzi. Icyo nabasaba cyangwa se nabifuza ahubwo ni uko badushyira mu mashyirahamwe bakadushakira koperative. Ni akazi nk'akandi kuko gafite akamaro. 5,000 urabyinjiza hariya. Niba hari umushinga batekereza bashobora kuba bafiteho ubumenyi buke, bashobora kuwutangira ubundi bufasha bukaza nyuma, cyangwa bashobora kuba ari n'ikintu gishyashya bashobora kwiga. Igikuru ni uko haba hari ubushake, ubushobozi bwo buraboneka. Iminsi izaza njyewe ingamba mfite no gushaka icyo bita perime, mbega nicyo kintu kindi mu mutwe cyane urebye.